Imyenda nambara usa gutya, nyamara nabishobora. Ukumva ko wowe utagira cyangwa wenda ngiye ukanyohereza basi nkajya kureba mwana we. Ukifata ukajya mu bakire. Iyo inzara yakuriye ntawe udatera imitwe wa mukobwa. Oya da. Muvuye kandi ndakuzi, ugasanga unyaye hano hepfo ye. Dana amaze kunanirana, yanyuze ku kazi none nsanga atigeze afungura. Dana ntabwo ari ku kazi. Yesu we, Mana we, ayiwe, ubuse Mana we, ko ndi kuvuga Imana kandi badakorana n'Imana, ubu ngubu sinza kubyibagirwa, inzuzi zanjye zikaba zirapfuye. Awe Yesu we, senda kumanga ndaca hehe? Uraje kandi? Naje mubyeyi. Icara aho ngaho. Mwakoze. Tere. Karame. Noneho ko mbona wanegekayera. Ubuse wewe ntiwatinze koko? Nicyo ngukunda umuseke, wajya ugenda ukajya gukora nawe ukazana ibyo kurya. Ibi ni ibiki? Yewe, wabizanye, ngaho wicare tubiri. Kugira ngo bigishimishe mbese basi nta nubwo ujya gukaraba. Sindirwa nkaraba iki? Hari ubwo nagiye mu murima cyangwa muri toilette? Ngaho tujye bwa. Ni wari upfuye, cyakoze mama se ameze ate? Mama arakomeye. Ni urye, njye nariye. Ukuri? Navuye nariye. Ukuri sana. Yewe, siko wari ushonje koko? Nari mpfuye. Si ubundi uzaguma umeze gutya kugeza ryari? Wajya uza tukajyana basi ukajya no kumfasha ku kazi. Nose mama ngo abamusigirane? Umva imitwe, mama niwe wakora nk'uko umwana we ajya gukora agashaka ibyo kurya. Ubutaha tuzajyana. Tuzajyana nyine, nurye gahoro se. Nukundi kumwe nafatisha n'amaboko abiri. Yewe, aho tuzahamba uw'inzara aho bukera. Nose akazi kameze uto? Kameze neza. Mwana we, ni ukuri ndashima Imana kuba wanzaniye uturyo. We nakuzaniye uturyo, hano uturyo nta nubwo ari ibiryo ubishyize ku isahani, ntubyize gute ubwo ntabwo tere kuko wajya ureka. Mwiriwe. Yewe Diya, uri mu biki? Nk'ubu koko. Bya bintu ntabwo ari ibyo. Ubujyane wagarutse hano waje kuncura, niwe ukunda kuza. Bityo ntitubone ko uzadusange n'undi muntu wagize Diya aratakaye. Yewe, nirije ahubwo ntimwampakaritse. Utayibone wicara. Nsanze muri no kurya. Ya, turi kurya nyine, mpamvu yaho hirya mu bakire nkazana ngiye wahita ugasanga n'undi mwana. Nuse koko nk'utu turyo turadusangira abantu bangahe ko? Ushyira Tereza we, nawe ndisonzeye, ndambabarira. No kuri ibyo biryo. Nk'ubu koko uba uje hehe? Basi none ndyodoze. Nyire. Sha, murumuna wawe arashonje cyane. Nubwo nanjye ari uko, reka mureke. Irire ma, irire. Mwakoze cyane. Wari ubikuye se ko biri mu ishashi? Ijana bw'Imana nyine, mvuye muri ba bakire banjye, tuzi ko bampaye akazi. Ugira amahirwe wowe sha. Bampaye akazi, meze gute se? Ni gutya nyine. Mukecuru? Araho. Sha, natwe nyine mama araho, cyagiye nyine twasanze bimeze fo. Imana ishimwe ko bagihumeka. Ameze neza, nta kibazo, nta kibazo afite. Kuko yatangiye gusenga. Noneho. Ibintu bigiye kujya byaryo. Urumva? Babe. Ubu ngubu kwanza tujye no kubyina, urumva? Eme yambwiye ngo ariko bajya wenyine. Niyo ngiye kambabwira mwana. Mwebwe se muri abanjye se? Cyane. Ariko cya Danasha. Dana. Yagiye ni mu masitore. Murabigaruye kandi narangiye wantu ngo Utema tubwire. Ajya musonga nasinze mu gihe nibagiwe. Uretse mbabwira. Niyo. Niyo nishaka. Ubwumva. Mwe narabakurikije. We mwe narabakurikije. Nabonye. Ariko cya Dana. Muzi ko napfuye. Urabona mani wanarangiye ibintu byose ni sawa. Rero ibintu byose ubu ndabizi. Yego. Njyewe wari uzi ko narangiye? Njye buriya reka nkubwire. Aho nanyuze ndahazi. Ariko noneho Wanyuze. Nankoreye imiriro. Yego. Mva. Mwese ejo nzajyayo. Dana nanjye aranyemeje kabisa. Niyo. Umva se. Ejo ni gahunda noneho urumva yo kunywa amara umunsi wose ukanarangira. Okay. Nta n'ibintu byo kunywa amara duta umwanya. Urumva? Ndabyutse. Njye ndabyutse. Ibiki? Hangover y'inzoga ivurwa n'inzoga. Noneho hangover y'insumbe muzayivuza. Ivurwa n'ababebe bari kandi turahari. Ejo mugomba kongera mukangaraga akandi kantu. Ejo sinzahandikira. Nta bintu byo kwiserereza akantu karahari urumva mwana. Yewe none ejo. Sha ni danje. Ana. Rero hari ikintu ngiye kukubwira. Umbabarire ntuzabivuge. Ni igiki? Urabona mbana na mama. Papa yapfuye kera sinanamuzi. Ubuzima rero ngiye burangoye. Birangoye cyane. Mukugoye gute? Mbese wowe ntubibona? Ese ko tugira amahirwe. Ahubwo mbaza uti ni ibiki ushaka kumbwira? Ni icyo ushaka kumva. Ngiye kugenda kandi sinzabwira mama ahantu ngiye. Ujye he? Ngiye kujya mu mujyi. Ugiye kujya he? Ngiye kujya mu mujyi. Ariko mana ubwo tuzajyana se? Ngange ndataha dusangira Wanyimye Mwebwa ntukatere ntabwo uzajya mu mujyi. Kandi agiye kujya mu mujyi. Ehehe. Nkunkorera. Mwumva se niyo yansiga. Rata tuzajya. Ese uzantwara? Ntabwo azagutwara. Tuzajyana n'ukuri kw'Imana. Tuzajyana. Ndishimye tuzajyana. Najya kuguruturayo Ariko uramenye ntagire umuntu uzabibwira. Oya rwose ndaceceka. Hano ni ukuri tuzajyana nombabarira. Ujye gukora iki se mu mujyi? Nkaho uzi gukubura se, uzi koza isahani, nk'ubu mu mujyi uzajya gukora iki? Njyayo bazagenda banyigisha buke buke. Ibyo- Siko bimeze se? Data tuzajyana. Bakwigisha iki? Akazi kose. Mureke tuzajyana. Babies. Noneho muzitaye igezweho. Ni mu nsundire. Mumane kubyina. Shyiramo umuziki. Kumanuka. Kubyina mane shyiramo umuziki. Kirahorino. Zomba zanjye nkwemera ko Seven pro. Mane mwakubwira uko mubyina mane Ubundi kwanza mureke mbere. Tujye mane mwibari tunabyine neza ibintu bimeze byaryoha. Tugende njyewe ubu ngubu ndagiye mwibari ntabwo nguma hano. Basi kamende ufite abantu muri famiye muzabugiyemo cyangwa basi umuntu uri kuguhamagara ngo uzaguhe akazi. Reka ibyo byihorere njyewe nzabimenya nagezeyo. Nzabimenya wagezeyo. Kandi ikindi reka nkubwire. Reka ubundi nzabikubwira. Aha sawa. Nzaba mbikubwira neza. Sha sawa reka nanjye njye gushaka amazi nuhagire mama dore nta wundi ujya umwuhagira ni njyewe. Subizi se ko atageze aho aryamye twaramukuye. Ariko uyu mwana ntabwo anahazi. Gerageza urebe n'ahandi wakuye wongere usubireyo. Agize amahirwe n'ibyo arabibonye. Niba byasigaye ku masahani nkavuga sinabimena kandi ashonje. Birakaze. Wagenda. Bo, stop umuziki. Reka tugere mu ibare ko ariho tubyinira. Tujye kubyinira mu kabari. Tugende tujye no kubyinira. Jya noneho. Ibintu byo kwicara hano ntabwo bishoboka. Dara. Yo muntaye. Nasize inkweto nizo nazanye. Ndazi. Kuki munsigase? Ye. Zamuye. Ese Ana? Ana? Kuri kurira. Kuri kurira byagenze ute Ana? Ese Ana? Ana? Byagenze ute Ana we? Dore mama yapfuye. Wiki? Mama yapfuye. Oya! Oya! Tereza! Tereza! Oya! Tereza! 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 Mama, Tereza wipfa ndakwinginze Tereza. Ana! Tereza. Bimeze bite? Ya mama yapfuye none sinzi ikintu Diana abayemo. Buretse gatoya. Mama we yapfuye. Mama yapfuye. Ngaregera icara hano, egera hano. Icara hano, icara hano. Tereza. Awi. Humura ntacyo yabaye. Icara umbwire neza, icara. Icara. Yesu. Mama we yapfuye. Ana. Ibintu umbwira ni ibiki? Ntabwo mbyumvishe, subiramo. Dia mama yapfuye. Mama we yapfuye. Yapfuye ndabona murumuna wanjye ameze nabi. Ubwo sinawapfuye koko nabigenza gute? Mana kubera iki?